Mu buzima tubamo bwa buri munsi, biratangaje gusanga umuntu ufite telefone ariko atazi serial number yayo. Ibintu rero biratangaje kandi biranababaje ku ruhande rumwe. Kubwo kuba uzi serial number ya telefone yawe, ibi ngibi byaguhesha amahirwe menshi yo kugarurira telefone mu gihe yaba yibwe. Reka tunyaruke rero turebe uburyo wareba serial number ya telefone yawe mu gihe gito kandi byizewe. Uragenda ujye muri telefone yawe, ujye muri call, nurangiza wandikemo *#06#. Serial number ya telefone yanjye rero ngiriye. Anshatse ubu rero nahita nyandika nk'ahantu, cyangwa ushobora gukora screenshot, ifoto, nkazayohereza yenda nko kuri email mu gihe telefone yazaba yibwe, bikamfasha kuba nayibona. Uramenye rwose, aho utarabikora ubikore, telefone yawe nawe uhite umenya serial number yayo. Reka nongere rero kugushimira nawe urebye iyi video, ikababwira ngo wakora subscribe nimba utarayikoze, kugira ngo tujye tubana izindi video tugenda tubagezaho. Ikindi kandi, hari ikibazo waba ufite watubwira nacyo tukagikoraho. Urakoze cyane.